ザボリン社。Dusome muri Esteri. Iyo ushaka kumenya muri Esteri upimiranya muri Zaburi noneho ukarwana usubira inyuma ugahita ujya muri Yobu ukava muri Yobu usubira inyuma ujya muri Esteri kuko ntekereza ko abantu benshi muri Zaburi baba bahazi. Turasoma igice cya kane, dusome imirongo itatu, uwa cumi na kabiri, uwa cumi na gatatu n'uwa cumi na kane. Kubaje namaze kwivuga kuko ari ubwa mbere ngeze aha, nitwa Nyagasana Ribuka Roti, ntuye mu majyepfo mu karere ka Huye muri paruwasi yitwa Matyazo. Aho Matyazo niho nteranira. Ndashimira Imana yagambiriye yuko izavugana namwe inyuze muri jye, kuko ntabwo Imana ikoresha abashoboye ahubwo ishoboza abahari. Kandi buri wese muri mwe yakwigisha bigakunda, ariko Imana itanze uburenganzira kugira ngo nanjye iyi disikuru ya perezida w'ijuru nyivuge. Utwumvira rero ni wabayumviye. Iyo perezida yatumye nka minisitiri ahantu, ijambo avuze baryubaha nk'irivuzwe na perezida n'ubwo ataje. Hanyuma Yesu niwe wenyine utuma umuntu bakanajyana. Abumva ari hano banyakire. Haleluya. Numvise rero azanye zirimo siransiye cyane, ubwo nanjye ndirinda kurenza. Ndanashimira Imana ko mwamenye ko naniwe niwerewe mpugura abaririmbyi bo muri paruwasi imwe, nanjye nari najegeye. Hanyuma rero numvise rero zirimo siransiye nyinshi, ndavuga ntumenya ntacyo biri buntware. Dusome yaranditse ngo kane cumi na kabiri. Murihangana nkunda abantu banyikiriza. Mwahabuze mwahageze. Aha. Haranditse ngo nuko babwira Moridekayi ubutumwa bwa Esteri. Tugeze ku murongo wa cumi na gatatu. Moridekayi nawe arabatuma asubiza Esteri ati, we kwibwira yuko ari we wenyine uzakira mu Bayuda kuko uri mu nzu y'umwami. Kuko niwicecekera rwose muri iki gihe, nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa baturutse ku bandi, ariko we n'ab'inzu ya so bazarimbuka. Ahara icyakwimitse ngo ube umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Uwabatanze guhimba indirimbo no kuziririmba akanabarusha, nubwo nta marushanwa turimo twese tuzahabwa impundu dutabarutse, yaririmbye indirimbo ya mirongo inani na rimwe aravuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa uri kure cyane ahatagera ibyago. Ntabwo ari ukwiyemera, ariko njye nkunda gutinda senga kuruta gutinda ntegura kugira ngo ntaza kuvura abantu magendo, kuko turi hano nta n'ibitangaza dukoze, ahubwo byagambiriwe n'Imana kera tutarabaho yuko tuzaterana kuri 25. Nabamenye we numvise babavuga mpita mbafata. Korali ya Kini izabikomeza bahari, korali Sohora Wamu yaratumwe bahari, hari abakuru b'itorero bangana n'abari hano, hari abamama bangana n'abaraha na Nyagasana Ribuka hari, ncuranze n'abatekinisiye muhari. Ndashimira Imana ko bisohoye. Haleluya! Izina rya Yesu. Haleluya! Uriwo mu buhe bwoko? Usengera muri hetorero? Haleluya ni ijambo rivuga ngo Imana ishimwe. Iyo utavuze ngo amena, ubuvuze ngo ntigashimwe, si kuri mubi. Yego koko we. Haleluya, ntabwo ari inyigisho, ariko igihe tuyiteye ibigomba kwikirizwa na bose duhereya. Kuko mu bisekuru byacu nta bapasori bahabaga, ntitwavukiye mu bamisiyoneri, ntabwo uri umwana wo mu bapadiri. Byavuye kugushaka kw'Imana yonyine, kuba wicaye hano utarwanye ukwikiriza amena mbere. Ubwishi busaga twemewe n'Imana ihoraho, kandi ntabwo turi amakipe abiri yahuriye mu kibuga ngo dukorana rize ngo wenda ngo araza guseba no gutsindwa, kuko Data waduhamagaye ruta bose, ibye birasobanutse. Iyo tuvuze haleluya, Imana igutungiye muri uyu mujyi utunzwe na bije yitwa Ntumiteho Umukiza Utariba. Ntuvuge amen. Imana ngo yifata ku munwa igatangara.
Imana iravuga tubwoko buragwira uyu sinzi matsiera kozemo. Mu bintu birindwi bibabaza Imana bikayitera kwicuza, icyayiteye guhagara ku muntu, ikiza ku mwanya wa kane nuko udaha agaciro ibyo yakoze. Kuba turi hano tubikesha Imana. Iyaba atari uteka abaye mu ruhande rwacu, amakuru atuvuga abayaribagiranye. Ariko turashimira Imana ko ari itubeshejeho. Apunda nabyibutse dushobora garabura no kubata. Dushobora no kuba turimo tubiguhatamo utari n'umukandida. Imana imbabure no kubatoteza. Nubundi sumaku ntifata igiti. Sumaku ifata icyo bigize gute, icyo bihuje. Nakuvumbuye namenye ubwoko bwawe. Ntanubwo nongera kukwibaza. Ibyacu birakorana. Umwuka w'Imana ubwahamanya n'umwuka wacu ko tutari ibinyendaro, turi abana b'Imana. Ibyacu birakorana. Dushobora kuba duteraniye hano dusa n'abari mu birori byo gushyingira, dusa n'abaritse umugeni, hari umuntu umwe Imana ishaka kuvugana nawe. Twarangiza rero tukabikombina n'abazanywe n'amategeko ngo vuga amena, kandi ntiyazanywe no gusenga, nuko bambwiye ati nutaze ejo tuzaguhagarika. Ose ko turenganya abantu ayivuga yivanye. Kuburiye umubyizi mukwe. Ako batagize. Abo ni bene wacu, ndagenda mbavumbura, ndagenda mbamenya. Nta muntu wakwigira kuriya n'inyama n'amaraso gusa. Biriya biva ku Mana yo mu ijuru. Utwo barimo bavuga muri teoloji batwita ubuyobe butagatifu, ntacyo dutwaye. Ikibi ni ukwambara mini, ikiri ni ugushaka umugore wa kabiri, ikindi ni ukunywa inzoga. Ariko kuba bavuga ngo Yesu afitiwe, niwe babikomoyeho. Yavuze ngo mu rugo rwa data hari amaza ngahe? Nashaka kubaganiriza ijambo. Iki gitabo cya Esteri sinza kugitindaho. Abiyita bigisha b'abahanga ntibakunda kugisoma kuko bakita igitekerezo. Ngere nago ndi umuhanga, nta nubwo ari ngombwa ko wiyita umuhanga. Ubuhanga bwawe babwirwa nibikurimo nuko witwara. Ntabwo ari ukwiye kwiyamamaza ngo uri umuhanga, kandi buri ubuhanga babwiga mu ishuri, ariko ubwenge ni impano y'Imana. Hanyuma ubwenge buva mu kubaha Imana, bukerekanwa n'imirimo yabwo. Hanyuma ubuhanga ni ukumenya gushyira mu bikorwa ibyo wize, naho ibyo biga mu ishuri n'ubumenyi. Naho ubwenge ni umushoferi w'impano zose, 12:8 mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, yavuze yuko mu cyo bita impano fatizo 9, umushoferi w'impano ari ubwenge. Abatabizi rero bicwa no kutabimenya, abantu bita abanyabwenge, ariko iyo wize kugera ku rwego wagira diplome ya mbere wenda mu Rwanda cyangwa muri Afurika no ku isi, uba warize ubumenyi. Iyo uzi kwaplika ibyo wize ukaba uri umuhanga. Hanyuma ubwenge buba mu bintu bitanu Imana itangira ubuntu. Muri maso tuganire. Muranyihore nsoze. Abanyumva haleluya. Ushobora kuba ufite masters n'izindi diplomas yanditse hirya iri uhita abantu bagahinda umushyitsi, ariko uri umuswa watwara igikombe cyinjije, kuko nk'uko umurenda w'igi utabamo akaryohe, ikijyanye n'ubwenge ntacyo zi. Kandi ntawe ukwiye kukurenganya, ntawe ukwiye kukwibazaho, ubwo buntu ntiwabugiriwe. Biva ku Mana ibabarira. Kubera ibihe bigoye turimo, nsigaye numva nakwegera Imana. Kubera iki? Ngiye nkunda ubugingo kurusha ibindi bintu. Ntabwo mfite umwanya wo kubaha ubuhamya, ariko nahuye n'ibintu byinshi byazonze umutima wanjye n'ubuzima bwanjye. Hanyuma igihe kiragera, kuko Imana ikinze ntawe ukingura, irantabara. Wenda makuru mfite benshi muri mwe, nta n'ugira icyo andusha no muri ubuzima busanzwe.
ariko nasanze by'isi byose ari ubusa nk'uko Salomo yabivuze. Icyampa Imana ikazaduha iri joro turaya tukazanasoza urugendo amahoro. Muri maso tuganire. Ntabwo rero ushobora kuzabona ubugingo utayoboza nyirabwo inzira. Ubona nararibonye mubona abantu bafite bumeze nk'ubwa Samusoni. Samusoni ngo yageze ubwo avuga ati po shingiye ku bafilisitiya nicisha umusaya, shingiye ku ndirimbo naririmbye n'ibiterane nateranije aho ndi bwikunka murandi bubamare. Hanyuma iyi Imana iza urabimenya ariko yagenda ntiguha makuru. Ukajya ugira ngo iracyahari ngo asheduka atazi ko yamukuyeho amaboko imigabane irindwi bayimyora umunsi umwe. Ntabwo turi buze kubona umwanya wo kuvuga imigabane. Ibi ni ibintu bisobanura ngo ntabwo Imana yagutangariza amakuru y'umunsi mudaherukana. Muri maso tuganire. Niba mu cyumweru gishize warabanye n'Imana ukagira ibihe byiza, uzayo mu gishize nyine. Abantu babana n'ubwo bwo kutavuga. Uyu munsi ni kwa kangahe? Uza makuru yo mu uyu muzi mushinzwe imyumvire twamubonye karaho tuvuga ngo turi 1977. Abanyumva none bajya bari bubanyikiriza. Uza makuri yo mu gishize ariko ayo muri iki guherejo n'uyu munsi. Burya birasaba rero kugira ngo uyu munsi muri iki wegere Imana nabwo iguha makuru yo muri iki tugiyemo. Kuko umunsi wose ukwiranye n'ibibi byawe. Ijwi ry'Imana ryansanze rirambwira ngo mbabwire ngo iyo utakaje icyateye Imana kugutabara Silowamu nisubiremo. Ntubu kibonye inkunga yayo yakini nisubiremo. Mwaririmbye nyinshi ntabwo mwabivamo. Aba bayobozi nibavuge. Munyikirize ngo gwiki? Nk'ubu kibonye inkunga yayo. Yakini yabishobora se? Barembye ngo gwiki? Irya twari kuririmba mukumvirana yavugaga ngo mananduburira amaso. Mu bintu bivangira imiririmbire yacu n'imyigishirize yacu n'imiyoborere yacu ni ikintu kimeze nka competition nk'amarushanwa. Nacyo nakibonye. Korali yajya kuririmba karirimba nk'iyenda gutwara igikombe karirimba icyuya kikabira ariko twahimbaza Imana kuko yari arimo ashaka kwigaragaza. Natwe rero ibi bintu bya animasiyo yego mutumishi turakwemera amavuta rerere rimwe na rimwe biratuvangira bigatuma abantu bataha ntacyo. Reka tubikure mu kigare cyangwa ikimodoka. Dawidi yaravuze muri Zaburi ya 20:8 aravuga ngo bamwe bangahe biringira amagare abandi bakiringira amafarashi. Impamvu yavugaga amagare n'amafarashi iriya ni imvugo ya gisirikare. Ni amagare y'intambara ntabwo ari amagare ya pine baro. Ariko ntiyavuze ko ari bose. Yavuze ko ari bamwe. Bishatse gusobanura ngo bo bafite shinge na rugero. Bafite icyo bishingi. Kandi n'ubu. Umuntu avuga ati nshingiye ku bipapuro byanjye biri mu isanduku. Imanite de ntuza lisanse, masters, dogitora, provisoire, kategori A, kategori B, icyangombwa cy'ubutaka, icyangombwa cy'inzu. Karite jone akaba ati nta mpamvu yo kwirirwa banteza za hareruye. Kuko afite ibyo yishingi? Nkawe se. Oya nkawe. Mucyo bita ubutunzi hari ubutunzi buruhi umuntu aruhiye. Ugahera ku bunyobwa ugacuruza amashu ugacyu ugashora amashazu ukagirwa amagana ukarangura imineke ugashinga butike Tigo Cash Mobile Man n'umunyonzi umumotari mu myaka nk'icumi bakazakubona muri rukururana. Ubibonye warajye hakaba n'abandi babivukiramo
bakajya barimbura ati horere mama horere shenge ufite pa nabwo ariko mwagiye muduteza izo twashobora kuko afite shinge nkaweze turi imbere yituzi neza kandi yewe iyo ndi mu rusengero nkaba nk'uhari genyine nubwo twaba turi giterane kibumbi bitatu reka aba bakeye umuntu tubyemeranyaho kw'inkunga y'Imana ihagaze ubuzima bwe bw'umwuka n'umubiri bwahagarara mbese ariyo yishingikirijeho nibyo bindi uretse ko mwiyemera akaba yarabibonye ari yiciye inzira afashe atiretse agira atya niwe nganira nawe n'uw'Imana yantumyeho rero n'uyu nguyu nubivuga ati kuba ndi umugabo byavuye kugushaka kw'Imana yonyine ubundi kera hari amazina bampimbaga rubyogo sogabo n'utundi n'umuntu uvuga ati kuba nicaye aha nanjye nsigaye mpicara ntawampetse ngo agira ate ahanshyire umuntu ni ufite uwamuhetse akahamushyira uwafite gisunika ahuye n'izindi ntambara zahamukura gisunika yakongera akagira ate agasunikiramo abantu bize mu ishuri ntushobora kumva ikibazo ntushobora gutsinda ikibazo tumvise ikibazo niba tuvuze ngo gatatu kongeraho gatatu ni kanga ukumvira ukavuga ngo gatatu gukuba gatatu wamaze gutsindwa kuko icya mbere wapfuye iyo wagize ingorane umujura witwa satani akakwiba icyateye imana kugutabara bwa mbere taha nibyo imana si ingome ngo ibitware ariko ntutegereze gutabarwa kwa kangahe kwa kabiri kuko watakaje icyayiteye kugutabara bwa kangahe abigisha nkunda kwita abana mu mwuka uyu mugore baramukunda ariko niba ari umugore uhagarariye indangare mu itsinda rya gatanu muri atandatu arwanya itorero itsinda rya gatanu n'itsinda ry'umurengwe nimunyihorera ndasoza ry'iki satani ubundi agira bataye esheshatu arwanisha itorero itsinda rya gatanu ni itsinda ryishe Dawidi ryitwa umurengwe iyo mbegere ntimunyikirize nsubira ryitwa iki abantu bagira imirengwe yo mu bice bibiri icya mbere umurengwe wa mbere ni uwo mu buzima busanzwe kambaho urugero umugabo wese wahaze abona umugore umwe atagize ate kuriya akabona arashaka kuruka ateka ibintu by'ibigutiya kandi mwasezeranye mwese muri abakirisitu ibintu by'ibigutiya wagira ngo nibyo muri ariko ariko ntacyo twumvikane ni babiri nk'abazungu nushyiramo wa gatatu kandi mama runaka ukabije kumenyera nushyiramo wa gatatu ese ni wowe umushyiramo ahubwo ibyaha biterwa n'umurengwe bimugeze he munyomoze ndabesha ntibihari umugore rero wafashwe n'izi ngabo shima imana ngo yaguhaye undi mwana ni uguseka akigaragwa mbese wagira ngo yababoneye isoko nawe rara nta kindi uzi uretse kubyara ati nako tuyimuhera iki akazamura ntikarenga ubwo imyambarire imyicarire imigendere imyifato mu rusengero niba turi kuri gusenga we kubera ayibonye vuba ari kuri smart ari kuri whatsapp uretse imana nyiritoro yavuganye natwe kugira ngo izi ngabo tuzazikire ni imana yatugarukaho tugeze mu murengwe wo mu mwuka uyu mwigisha batumiye nuwahe harya ba mu bwoko bw'abasatuzi cyangwa ni abashishuzi uwishusa kandi igiki Dawidi yaravuze atararengwa aravuga ngo Uwiteka yabivuze rimwe mbyumva kabiri nawe uri muri analize nk'iza abasadukayo cyangwa abanditsi acunze ko wakora agakosa ngo gashyire kuri YouTube ariko ibyo nta kindi kibitera ni ingabo zishinzwe iki mure Esteri yitwaga Hadasa umuco w'Abakarudaya kwari uguhindura amazina y'Abisirayeli muri maso
Ibi bishatse gusobanura ngo izina ni ryo muntu. Kuko iyo umuntu yakwise umuniga ukumvura niga, deje uburu umuniga nyine. Twe ntituraba niga, ntituraba bebi, ntituri ibyuki, ntituraba taramo. Ababizi banyakira ahubwo bakundwa turabana. Kandi uko tuzamera ntikurerekanwa. Ati je nitwa Hadasa bisobanura ngo uhumura neza kuko turi impumuro nziza ya Kristo kumana hagati y'abakira n'abarimbuka bati ibyo bihumura neza ntabwo tubishaka mugomba kuba nk'abandi ranani wemba mbigishije reka turekira tuzakomeze abagihari banyakire haleluya abakarudaya ati muhumura neza bati ibyo turabyanze mujye muhumura neza mu rusengero ariko hanze muri serivisi zindi muse nabandi bavuge bataho gukizwa nkabo byo babyita umwenda w'ubutindi kizakubwira umutindi wese yavakagera ntabwo ntukanye ni jambo rya bibiliya rawo dukyangwa aribwira ngo ndakize ndatunganiwe ariko ibazi neza bati ndabona muri abakene kabiri muri iki impumyi gatatu muri abatindi bo kugira gute bo kubabarira abatindi yo bava bakagera bagira umwenda umwe ni munyihora ndasoza bagira umwenda umwe bambara neza ruko bazindutse niba mutumira kwigisha bagatumira kuri ari yabo kuririmba azemera agira ibyo areka yitegure aririmbe ariko noje wabo ntuzamusanga mwiteranira kuko ubundi bugoma afite nuko afite umwenda yambara ruko yagize ate ari umuntu numvise avuga ngo icyo cyumvise gute abwirwa benshi mutabana kamasengesho bati nta kanya akazi kabaye kandi ejo bamutumira akaza akagahagarika akemera akagenda nuko ntagira umwenda yambari wabo nuwo yambara yagiye ahandi afite umwenda umwe ari wo mwenda w'iki w'uruzinduko so ubundi bupagane Efurayimu ngo arahiye ruhande bana babantu ko banyihoreye mbabwire nabi yara meze ngo nk'umutsi mudahinduwe uhiye ruhande uru ruhande ni uruhande rwo mu rusengero kandi Yesu yavuze ko bazatumenyera ku mbuto mu rundi ruhande rwo hanze twebwe tukagira urukizwa urunezerwa rufashwa turi mu rusengero ariko hanze tukaba Esteri Esteri ni izina ry'ikigirwamana cyitwa Estara Estera niryo bamwitiriye bamukuyeho irivuga ngo ni Hadasa bisobanura ngo ni umubavu uhumura ntabwo abisi bakeneye ibyo turirimba bakeneye imbuto twera ko tubahumurira nk'uburabyo none ubusiga ugera ahantu bavuga uti ndi umukozi w'imana abantu bati mwicunge mwicunge ibintu byageze gute ababizi bakora ingendo mbere nta muntu ufite bibiliya wasakwaga kuri bariyeri batuvumura bati ubwo ufite bibiliya ahubwo nta wamenye kuko ibindi simbi ivugiye muri mikorofone ngo nishyire hanze kandi nange ubu tuvugana imbere y'Imana muri aya masaha atatabura reka mbabwire n'ubundi mwarahanirwa mu mbere nange kimwe mu bintu bintangaza maze mu itorero imyaka 28 maze imyaka irenga 20 mbwiriza ubutumwa ikintu gisigaye kintangaza ni ukubona umuntu muzima ariko kubona umuntu w'umugome umugambanyi umusambanyi umunyerari umunyamatiko namaze kubyakira mbifata nk'ibintu bigize gute bisanzwe ariko kubona ari umuntu ugifite ubuntu bw'Imana twatindana no kuba mbari imbere uyu mwanya sicyo bisobanura ko ndi umuntu muzima ahubwo dutindanye nk'ahantu tumaranye nk'icyumweru tukamarana nka bibiri ukambera nk'umugore nibwo nakumenye cyaha kubera nk'umugabo nibwo wamenye ariko ibi bya Hareriya mu rusengero Hareriya tugikurehe nutabona rakabakaba
ahareka mpave uwumve neza kandi usobanukirwa Imana ikumfatire nagira ngo mbamenyeshe ko umushinga wo kudusanisha n'abisi Satani yawushoyemo menshi kandi awugeze kure reka matambuke Mana mfasha Esteri yitwe Esteri nyine kubera amategeko y'ibwami ariko arakomeza arwana n'icyo kintu igihe kiragera Vashti ngo arasuzugura haboneka gahunda yo kumusimbura ndahatambutse nihuta abatware b'intebe bemera yuko asimburuzwa umukobwa uruta ubwiza abandi uko babikoze batoranya n'uburyo abambere bataye agaciro Imana ikamuhagararaho nabyo mbinyuzemo ahubwo nihute n'iryo utaha kure igihe kirageze kuko nta jambo Imana ivuga nawe yicaye Kigali imukuye nyakariro hariya mu byaro aje abaza ati nta mukozi mushaka bati ntawe dushaka none wari umuje yabaye umugore afite urugo n'igikari bamutwara umugaba araha nawe ashyiza bazita ngo ni ibitabo iyanjye baherutse kuyinyiba nari ngiye kuvuga bayinyibeye mu rusengero ariko ntibayitwaye yose bansigisha rijere ariko indiri mu nzira yaranaje nuko ntarajya kubona umwanya wo kuyizana afite telefone biti igiki igitabo uwo mukobwa wanjye Imana yishe amagini y'inzara yose irayarangije repetition ngo mutahe agasigara avuga ati se ko badabaze gukererwa he 30 shanta ako gas special ntikarashya wo ni umukozi wo mu rugo kandi amaze gukererwa he minota ingahe eh karame mabuje bati harabura indi 30 ya nta kibazo turabwira ko ari umwana warurwaye gira vuba sekuseka nanjye nkabishaka Icyaro kurepeta mbere y'isaha iteraniro narambiranye agahita avuga ati n'utaririmba uyu munsi yazaririmba n'ubutaha indirimbo ntizigira gute nizishira ahubwo mpitira mako kabubu oya ndambara kabazi mbere bazimo bo kwambara busaba barapfuye ubwo iteraniro rigeza gute ryatangiye ibaze barayizanya ati no ku cyumweru nari nagize nte ena yambashye mabuje reka tuzana iyi umuhondo hoya umugore warunaka agize ate arayifite ubwo barimo barakirana mu rusengero kandi yari yarabwiye Imana ati ningira amahirwe ukankiza uyu musonga w'ubupfubyi ukankiza karande ziwacu zo kudacaka ugacinzira ukangirira neza ukamahungu nakobwa nzagukorera ku manywa naryari Uwite niba ugira ngo ndakubeshye ibeshye ubikora urebe bakakirana kugera ku rwego ava imbere akicara inyuma ngo aze kuza kare aze kuza bitinze atahe are uriya mwigisha yigisha neza nuko atinda kandi niyo akiza aragira ngo ahubwo ajye kureba kamace karimo mu kanya saa yine asoreze kuko muri Amerika yipfuka basaha 9 ibintu by'Imana byose byageze gute byamushizemo ahubwo asigaye akunda ibintu byakira baye inkuru zose zirimo amatiko ntatinya kuvuga ati muceceke nanjye mbabwire icyo biziho kandi mbere akiri hadasa barabate muceceke murokorageza ate araje ndi imbere y'Imana yampamagaye uretse kwijijisha no kutamenya iki Imana irimo ivugana nawe nta muntu n'umwe uraho utazakenera Imana ngo yengere mushyigikire no mu mishinga Imana yasohoje niba Imana yaraguhaye hongo nakobwa utazizi narashatse azira narabyaye ukeneye ko yakwicira igini izina ryawe ritazanduzwa n'abana eno byo kumera nk'umugore urwaye rekwe haleluya abe Washatse umugabo we wacitse igini ryo kudashaka nuko warakoze bagukomera amashyi ariko abagabo bari hanze aha nabo hanze aha hari abakobwa bazi kuba karibisha n'ubujipo bugera hanga hababwita ngo nta ucuruza kinzi bakajya bambwira atari kubundi rwose uriya mugore akabije kukumenyera agataha yafuretse ntatahe karagataha saa sita z'ijoro nk'umutari wabuze verisoma ukabana n'umugabo mutaziranye
agataha saa sita akagenda saa kumi nk'ugiye muri Burakeye avuga ati byibura njye mpagera yageze ate uzi icyabiteye ni uko watakaje icyateye Imana kugutabara bwa kangahe bwa kabiri hanyuma Imana igucika itaguhaye iki amakuru bibiri na cumi n'umunani ngo nibwo rwa Gasabo kuva rwabaho habaye imanza nyinshi za divorce 1,300 warashyingiwe ntabwo ari itegeko ko wamugumana kuko iyo umuguhaye wishe igihango mwagiranye Imana yakugiriye neza ugenda wicaye niba hari abantu bashakishwa mu Rwanda na abashoferi n'imodoka nibe n'abanyegare mwari mwabona umuntu wandikira igare kontrevasi ntawe wari wabona hari station izinkweshe igare ashwe ukuzamuka mu bisubizo niko imisonga iba myinshi naye narayo impamvu dutera haleluya abo twibwira ko bahembutse ntibikirize naho nuko ibisubizo bafite niko nibigerageza bafite bigeze gute bingana usanga umuntu yasirikanye amaguru y'inkoko munda uwiririmva njye avuga ati naho ndiho na abanyumva banyakire haleluya urugo ruryoshye ibisubizo bimeze neza diplome zimeze neza abana beza nabo Yesu akicayemo ibindi nibe n'abagiye mbere ya jenoside Imana yajyaga itubwira ati abanyantege nke ngiye kubatwara tukagira ngo basigaye nitwe banyambaraga naho naravumbuye asanga burya intege nke zabo ni nka batiri irimo agakonekamo twebwe na kamwe nta kari kageze gute nta kari karimo Imana yarabacunze ibona izi kondisiyo ntibazivamo ntabwo nshaka kuvuza igizaca ahangaha hatagira utunyuzamo iki ijisho ariko natwe ntitworohewe uzarebe nidutera haleluya abicaye abazikiriza uzareba kuko natwe ntitugize gute natwe ntitworohewe muri siyanse na teolojia bavuga ngo kuzamuka ni kuzima aha haba imbeho haba bunyereri imundebe na satani esite igihango wajyanye n'Uwiteka warakiviyoye amahirwe ya mbere warayakiriye ariko utagize ikikora ngo ukosore ikosa warikoreye aya kabiri uhebe ese hari iki Imana ikeneye ku muntu ibindi nzabivuga ejo ariko reka mbabwire umubare w'ibanga w'iki cyigisho aba narindimo mvuga nubwoko bwatoranije urwa mbere rwa Petero 2:9 ishyanga ryera abantu Imana yaronse kugira ngo bamamaze ishimwe rye yabahamagaye ntabwo navugaga abafana cyangwa abafiye navuga ku bwoko bwageze gute bwatoranije ababwira ngo gye wabo nkunda ikimenyetso ngirane wavuga uti kunyisha te nzakujya imbere hataringaniye iragira ngo utiruka igakubita huvuye uti kwimisonga inyishe kandi ari yizanye ti ndo witeka Imana iragira ngo utiruka ikubitemo ni ya kabiri ikwemeze uhinduke nk'ingabo zageze gute zatsinzwe ujye uyibwira uti gutabarwa kwanjye igituma umuntu aba ubwoko nimbona kanya ejo nzakivuga hanyuma soza reka mbabwire utuntu dukeya ndebe ko ya minota igihari hari hari nk'ingahe ikibazo nimwe mwagiye haleluya zashizemo haleluya hanyuma iyo usomye imirongo mikeya urugero 6 Mika 1:17 Hosea 4:7 rwambere rw'Abatesalonike n'ahandi n'ahandi hakwereka ko hari iki Imana ishaka ku muntu yagize ubwoko mu yandi magambo si twebwe ikeneye kuruta uko twe tugeze gute tuyikeneye kuko tuyibuza ubuzima ntibukomeza ariko iyitubuze ihamagara abandi abo tubyemeranya aho bagira gutya sinjya mbona umwanya wo kubwira abantu ngo mubwire ariko noneho utamubwira araba ari umugome mubivugane muhereye kuri aba bakozi b'Imana ndabuba mwakabyarama mubwire ngo si we kamara
yegura ririmbano z'abantu twese tugafashwa ariko si wowe yegura cyangwa akagira ngo sorora yiremye ariko si wowe ariko mana wageze hano harageze intege nke none hara byutse ariko si wowe wapfiriye itore Icyambere Imana ikeneye ko tuyumvira. Ikeneye ko kuko kumvira kuruta ibitambo. Naho we ufite ibintu utamenye ubwoko bwabyo bita kuzira igihe ugize ute? Kagendera igihe batesha agaciro ibyo nkora n'imyaka ndimo. Nuburenganzira ibitakureba. Aha. Igisubizo cyawe kiba mu ndirimbo ya 91 mu gushimishira bangu ibyo twakora byose n'umwete wacu wose bitarimo kumvira Imana n'agahinda sas icyaka biri Imana ikeneye ko mu buzima bwacu hehe mana wihangane barananiwe hehe ibi ya mbere ibi ya kangahe utwo tuntu bavuze ngo ngiyewe ngo nubwo mwanyica sinatureka nuko imana atari ya mbere iyi imana ari ya mbere mu muntu ibintu byose biyibangamiye ashyira hehe hasi kuko aravuze ngo ndo witeka imana yagukuye mu gihugu cya Egiputa ntukagire izindi imana maso yanjye umwanya uraducitse wakubwira ibintu abantu bageze bigirwa imana wavuga inzoki ntiyarya icya gatatu ikeneye ko tuyubaha siko mutanyikiriza ikeneye ko atari ukuyubaha mu magambo atari ukwifata nk'umuntu ugiye mu kiriziya ahubwo muri wowe ukiyumvamo kubaha imana kuko iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe kuzana inyungu zingana iki nyinshi reka ntiri ijambo ry'imana ngarukira ibindi naho ndi munsi ariko hari akantu ntari bureke kamvuga hanihuta Dawidi yishe inzovu yishe intare ibi ni amasaha harimo bituma mvuga inzovu yice dubu yica Goliyati yihanganira Sawuli ariko atewe n'itsinda rya gatanu sinzi ukuntu yanditse amasaha cyabona umugore utagira dushe dushe bivuga kwiha agaciro nk'abakozi b'Imana yibagirwa ko afite 13 arangije asambana nawe ngo ari inyuguza ari borosarise gafata bibiliya na agenda na kante kajya mu murimo w'iki Imana ngo arangire bate kugira ngo nemeze satani reka nice n'umugabo we dukora ubukwe buziranenge mu bukwe Imana butandatu yambwiye bwabaye buba mwitorero yarambwiye ngo buyiteye agahinda no bukwe bwa gatatu ubukwe bwatashye abantu babukomera amashyi kandi bwaramaze kurangira cyane cyane ko system yitwa speed governor yarabikemuye ubu gutwita no buturage tubaje nyuma baraburangije tuvuga ngo yari yarabitubwiye kabati mwagiye mu mbeshyera ko nta makuru nabitangaje pasiteri nawe kubera ko nta ninzozi akabiha amasakramen tukabaje nyuma tubatati batambutse neza na murabireba naho bagenda nijoro abo bagenda ubu hari abantu benshi bafite ibibazo bajya banabimbaza haruherutse kumbaza ati ko mfite abana babiri w'umugabo tubana mu murimo w'Imana kandi umugabo wanjye akabazi yuko arabe aba naraye ndose ngeze mu rukenyero ndi kuzemo ndabigenzane niba na babandi bishingiye umugabo aramubwira tumva rero shere twebwe amarira yacu atemba ajya munda nahayanya temba ajya ku gasozi uzagende wirize uvuge ko byadutunguye tugapfa kumanika iki amaboko ariko se nk'ubu bwitwa ko bwera buzahererahe bazasirimbira inahanga rusengero rwende gusedoka sindi umushoferi w'ijuru sinanye utanga amatike ajyayo ariko ntibazabona n'umucyo ubayo Dawidi ubukwe buratashye baririmbye bararirimbye amutunze mu buryo bwemewe n'amategeko kuko umugabo yari yarapfuye ariko Imana iravuga ati uyu mugabo ntamumenyesheje amafuti ye yaba nsuzuguye agakabye
ngitumye Natani ati ndihuta nyagasani mwami mu gihugu cyawe hari umugabo w'umukire wagendewe n'abashyitsi abo bashyitsi ntawe batasuye umwe yitwara ari ry'amaso ndakitwara ari ry'umubiri bafite umwarimu witwa Kutanyurwa barangije nkaho yabakirije abana b'intama intama ze abakiriza akagaze k'intama k'umukene bari baturanye uwo muntu kuri umuntu w'umuziranenge ho ruterare ba mu rusengera kwi David ati mu izina rya Yesu abazimu bashye ariko mana nta jambo uvuga ngo rihere uwo musambanye amaze iminsi ugira ute umuvuka Natani ngo abivuga yihuta ngo atamutera icuma to mugabo ni wowe tindi wawe ni wowe washishishije abantu kubera ko impano zose zagiye baryama badasenze habe n'inzo yuko tutamubeshyira himbaza buriya 51 agira havuga tukunda ukuri ko mu mutima abantu bagira uko mu kanwa reka tubitambuke ngo Imana ituma Natani amwita isubirayo umubwire ngo ngukuyeho icyaha cyawe nturi bupfe ariko ndagutembura utunyafu dutatu kuko warangayishije unyihore Imana imwihore wagize ute komanteri bavuga ko ngo gihe Dawidi yari ari hejuru y'abatisheba ngo Imana Satani ngo yagiye ku Imana ati ngwe no rebe gwe atenga horeba Dawidi n'abatisheba sina habara aho hirya muri hoteli ntabwo baze ku Imana irimo igirite ibareba ngahore rwose ko nawe ugira ibintu by'ibipindi uyu se mwavuze ngo ubonye umuntu umeze nk'uko umutima wawe ushaka urabona irari rya Dawidi uzarimara wamuhaye ahino wa mwa wizera umugore w'ikizuba zubatwaye ikamba rya Nyampinga umuhereza Mikali umukobwa w'umwami abamukwe w'umwami araryo umuhereza Abigayili mukana bar umugore wujuje ibyangombwa byose ubwiza n'ubwenge abenshi bagira ubwiza ntibagira ubwenge bagira ubwenge ntibagira ubwiza we yarabyujuje byose umuhereza inshore cy'icumi za Sawuli irari ryanze gushira reba ibintu agukoze ngaho sigarana nawe nanga abantu babateka mitwe nge bavuga ibyo badakora kugenda utumiwe ngo Imana igende igizite yomewe nicyo yagayishije Imana irangije ngo irabimuhanira imukubita iminyafa itatu ntabonye umwanya wo kuvuga muri make icya gatatu ikeneye ko tuyubaha tukanayubahisha murankurikiye soreze ku cyakane dusenge icyakane Imana ikenera ko tuyiboneka imbere ukinyumva nyikirize tuyiboneka kandi tukahabonekera igihe tukahabonekera Imana banza kunyikiriza tukahabonekera niye mpamvu mu rusengero abantu bagaragaza ubunebwe bwo ku rwego rwo hejuru haguruka duhimbaza Imana oya dahimbaza bica azanye zene nicaye mu Imana icyubahiro haleluya bati wateye nyinshi zadushiranye mukomere Imana amashyi akajya guhura amashyi twe dushoje kandi wamusanga mu isoko ugasanga afite ububyutse karibu kiriya karibu karibu nakatuye ntugure nyina nakabyara boza bimaranye imizi wowe ugira ububyutsa ro kuri mwisoko kucyakazi kawe ukazindukira amateno ukaza kuyasoza cyangwa wayatangira ntugire ute uyasoze uruhusa mwarunyima mutaruma icyangombwa nuko nzagira nte nzagenda ikizaba zanga umuti ntaho ziranye n'uwiteka kuko ibyabo mu mvugo y'ikigihe wabiciye iki mu byago umunana abakristo bahura nabyo mwisi iki kiza ku mwanya wa kabiri nibyitwe ibyago biterwa no gukorera Imana nabi murarangaye mba mbibabwiye babyita ibyaha ndenga mipaka unyihorera Imana imwihore ndenga biravuze ngo iyo watewe nibi byatewe no gukorera Imana nabi ntabwo bagatoze kuri byo bikurikirana n'uwo washatse n'uwo wabyaye n'ubwo yajya kwiga muri Amerika ahita kubitana n'ikintu Yesu akiza abantu bakijijwe neza muri bitanu kitwa umuvumo iyo ufite umubyeyi wahamagariwe n'Imana kuyikorera yarangiza akitwara nabi n'umwana bimwomaho n'umugabo wawe aracuruza agacururiza ubusa Imana iraza igakubitamo umuyaga kugira ngo imirengo ya giti mujishe girete ishire bo dusenge
nibwo butumwa nari mfite hanyuma ejo nzakomeza hari umuntu wumvise ijwi ry'Imana kumva hari ibyo yakosora tukamwakira imbabazi n'imbaraga arahari ngo ahaguruke mwebwe mwigire imbere mupfukame hanyuma abandi bahaguruke tubafatanye kubasengera barapfukama ni ku makaro ntacyo baba nanjye napfukamye kandi umwe mubambaye neza mwigire imbere dusenge hanyuma ni uburyo bubiri dusengamo abapfukamye barasengerwa n'abahagaze mbese udapfukamye arahagarara nicyo bisobanuye muri hangano uyu munsi simfite ubutumwa buvuga ngo waguye n'utarakizwa baze ubwo nari mfite nubwo wowe Imana iracyakubashishije guhagarara mu cyateye Imana kugutabara mu izi nzira zose uko ijambo ry'Imana ryazivuze haguruka rero usengera abo byananiye aba bapfukamye Imana iguha umugisha reka dusabe uriya mupasiri wo ku ruhande azasenga Mana turagushimiye uri Imana nziza uri Imana y'urukundo uri Imana ikiranuka uri Imana yera ijambo ryawe ritubwira neza kuzegerwa n'abera impamvu uru rugendo turimo dukwiye kwiboneza nk'uko uboneye tugashakashaka ibyatuma tugukiranukira kandi tukirinda kugatonwa kanini kugira ngo twongererwemo imbaraga kandi tubashe kwera imbuto zikwiriye abihannye kuko ibyo byerekana ko turi abana bawe nyakuri nuko twera imbuto zikwiriye abihannye tukagaragara ko turi abana bawe koko urakoze ku bw'ijambo ryawe ryiza ijambo ryawe ni inyundo umutsima imwanya riramanutse kandi bigaragaye ko hari ababashije gutsindwa n'iri jambo natwe nta kindi twabamarira uretse kubasengera tukifatanya nabo tukabasabira imbabazi iri teraniro ryose ragurutse imbere yawe ni ikimenyetso cyo kugira ngo dusabire imbabazi aba bene data bafite imigambi yo kugira ngo bagukorere ariko umwanzi yarabanyaze yabaciye muri humwe agenda basubiza inyuma mu buryo butandukanye natwe turabasengeye Imana bagirire neza byaboneshaga byo kongera kubonesha byatumaga basubira byo kongera kubonekaho ahubwo uhereye none Imana bagirire neza uhambika imbaraga uhereye none Mwami Imana bapfukamye imbere yawe iki ni ikimenyetso cyo kukwereka yuko batsinzwe n'ijambo ryawe ni ikimenyetso cyo kukwereka yuko wishyize amaboko yawe ni ikimenyetso cyo kukwereka yuko bo ntacyo bashobora ushoboye basanga bakire kandi mu Imana ubabarire ubezi batunganye tubasabiye imbabazi mu Imana babarire aho bacumuye babarire umukobwa babarire umusore babarire umugabo babarire umumamana twese muri iteraniro haba hari abahagaze twese dusabye imbabazi kugira ngo niba hari ubutabona neza waba warateshutse mu nzira yawe mubabarire mu Imana kandi ijambo ryawe rivuga neza yuko ucyicaye ku ntebe y'imbabazi kandi abagusanga bose ubasha kubakira dufite amahirwe meza yuko kibasha kutwakira akirira iteraniro ryose cyane cyane abapfukamye imbere yawe urakoze kugize neza imbabazi tubasabiye wambike imbaraga washoze mu Imana uhereye none ubashoze kugira ngo bagendere mu nzira nk'uko bikwiriye sabiye umugisha iteraniro ryose Dose tubyambaje mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Imbabazi.